Buy original quality tiles from Millennium Ceramic Rwanda Limited. Twongeye twabazaniye ibintu byiza byose byo mukeneye tuzabibazanira. Tubazaniye amakaro meza, ubwoko bwose mushaka, amatoilette, umukara cyangwa umweru, amakaro y'ubwoko bwose muri salon, muri douche, amakaro yo mu bikoni, amaravabo meza afite utubati n'ayandi meza asanzwe ariko atamenyerewe hano mu Rwanda mashyashya. Namwe murimo murayabona y'amabara agiye atandukanye. Ni muri Millennium hariya i Remera kwa Rwahamu umanutse ujya i Remera muri gare, ibumoso bwawe ubona inzu yanditseho Millennium. Naho ngaho rwose batanga keya nziza cyane, bakaguhereza icyo ushaka cyangwa ukanatanga komande mu gihe byashize muri stock bakabikuzanira. Ako rwose ni byiza kandi bakira abantu neza, nta kintu wabura. Amatoilette agezweho muzayabona meza cyane. Guys, niba mukeneye intebe nziza za salon, amameza meza akoranye ibibaho byiza cyane, wagana M Classic Furniture bakagukorera ibintu byiza uko bishaka, design ushaka yose, ibitanda uko gishaka, amameza akoranye ibibaho bikomeye kandi byiza bigezweho, apana ibyo wari usanzwe uzi. Guys, M Classic Furniture barabikora pe, babakorera intebe nziza, intebe za salamanje, amameza ya salamanje, stand ya TV. Nizere ko murimo murabibona, ariko nanone ufite design yawe ushaka arayigukorera. Ibyumba by'abana, amaberiso byose arabikora. Mugane M Classic Furniture. Hello guys, friends and family, Deissy family forever and ever, amen. Rero uyu munsi tugiye gutera restaurant nganye, mukubona ko ndi kumwe n'abasirikare abantu benshi. Ndi kumwe n'abakinnyi b'umupira, abasirikare, abaririmbyi, aba basketball. Ko bageze benge so bose ababeshyi ni bandi. Njye sindabeshya ko bane yanjye siko se ikinyoma oji uburi kuvugana n'inshuti zawe. Ohoho, njya kuri toilette, njya kuri telefone nze mubwira ati ngwino hano mwereke ibintu tujye kuvugana bamwita ibintu abahanga. Ata bebe rato umuntu yagenda mu cyumba akifungirana. Ako byo wasanga ari tutazi. Uzi ko umwana nge nari skari mu toilette nkamamagara kanganga kuri telefone twamubuze yatwitaruye nk'isaha yose. Ntabwo ni telefone abishizamo akadege ko nabona namukanya baguhamagaye. Baramamagara n'ubundi. Buri gihe wajyanga akora kuri muri MTN call. Uzi impamvu iki ni ikigaragaza ko umuntu akunzwe. Reka burandi bibire nibanga nuzajya ukubita umunsi nta muntu utaramagarwa n'abantu batanu. Ibyo vuga ati Imana mfite ikibazo genda banagusengera. Yose cyane rwose manje. Kwiwewe Imana yaguhaye umugisha wo guhamagarwa n'inkumi gusara. Zapereze nagara ko bisanzwe. Ako zana telefone yawe hano twe. Avugana n'udukuru. Oya yihorera ko gatushe kawe nawe ukeneye kukabona ahangaha. That's guys, tugiye gutera story. Ubungubu ngiye kubabaza ibibazo hano mwese, akugwa nyine nanjye murambaza, sibyo? Nanjye murambaza. No tubeshye se. Ngiye guhera kuri Queen. Turahera kubihera. Oya ngiye guhera kuri wowe wigize Vorokoni. Kuno ruri kunseka wigize wangize umusazi. Rero ku mupolisi. Reka mbabwire rero mwana, hano hari umwana. Twaramuyoboye karakterize yanagushota ukagwa hariya. Aba Queen mbona aba yadukaraza akadusoma mu mutwe akatureba. Uburyo yari yansetse we mbega umwana. Nari nakubwiye ati ibyo bintu ahita tuvumba. Nkavuga ngo urujwi rw'umugabo ngo yingomvaga ngo rutavuga neza. Yes. Nyine yatuvumbuye nari nabikubwiye ko ni wenda bebe wibaza umuntu gweze igitekerezo yarangiza akaba naye mu biheraho nanaraboko na gato. Bebe na igoye yadoye igitekerezo iryo jya kiri duhereza bucya tumukora prank ntiyanarabuka. Cyakoze nanjye kabisa mbangwiriye n'igihembo buri. Ngo yingure kanzi. Ngo ndari. None yahabutse atakuraho telefone. Telefone yese ijyanamo akadege ko bavuze ngo yese ijyamo akadege. Aho baragize ngo naho nkubye. Wari wacanganyikiwe rero kwitubwira, sibyo? Tubwire ikosa wakoze, sibyo? Waba ukiri umwana waba utari umwana mama akaguhonda. Ikosa waba warakoze rigakora gushora mama nyine n'ukuntu byagenze.
kaza nakoze gakora ese mama yakubise inshuro zingahe yego nje koko mana yanjye wimbaza inshuro zari nyinshi kosa izo infinity ikintu hano nakubeshya amakosa kari menshi nta kibazo bivuga bishimisha mama byose ziramukora ngira ikintu yagukutiye cyaba cyoroshye cyaba gikunuye bebe cyagihe igihe mama urumva yansigiye igitenge kiwe cyo kumesa ntiwakimesa ndangije nari nzi ko ari bugenda agatindayo ndangije bebe arayikureba bigomba guhinduka bigomba guhinduka komedi ndangije ndateka mbe ngiye kuba ndeba turarebana akantu gato hano ninde bebe ninde bebe akazina nagakushije kahla tuvuge kahla nari ese turavuga Berine hapana Berine Berline yakakutubwira nzajya kuyibaza muze niba wazi kwese ngaho arambwira ngo ujye kumesa igitenge cyiwe nyine ndabateka mbaza cyo kwirebera kari agakomedi ndakibera bigomba guhinduka abaproronje nk'isaha yose bari kuvuga ibintu ndagenda mamagaruka ntarakimesa agiye asanga kiracyari ku buriri urumva yahise ahamagara ati kwini ngwino hano ndavuga ati ndapfuye akanya ko karashobotse reba mama yarankubise naravuze ati n'undi munsi nasohotse noneho umujinya mutura bebe ariwe uri kunyereka komedi ubundi bebe yaragushutse bagukubita wenyine yarankubise ngaho bavuga n'ikindi kimwe tuhita tujya kuri prete tukosa nakoze se kindi nigeze kuva ku ishuri natinze numva yatinze nigaga primaire watinze he ibyo ntabwo ari byo turi kuvuga ubundi waragiye kwe okay nta kibazo ngatubwire ndangije ndenzaho nk'iminota nka 30 ubundi kuva ku ishuri ugera mu rugo ni nk'iminota 10 ndenzaho nk'iminota nka 30 ntarakigora uriye reba na primaire ntabwo ajya buri bintu batindamo mu nzira ibiki n'ibiki naratashye nsanga mama wagira ngo yabyiteguye yashize agakoni hejuru kwipre utuvangira ndangije ndagenda ngiye kubika amakayi sinzi ukuntu naciyeho ndakabona ndavuga ati ndapfuye ndaranyiharanira ndambika amakayi nkuramo imyenda ndaza turicara nshita bamagara ati kwingi n'ahana ndaza fukamye hariya atangira anyiganirisha uvuye haya masaha iki mbona nk'ibeta nka 10 n'ingahe kiri kumbaza utugambo ntazi ndavuga ati umva iri ni ryo hereza ndazana agakoni nyine aramuhuraguye nyine birarangiranije cyokoze mama yaradukubise mana ijye umuhumugisha yaraduhonze koko pre nawe bivuga amakosa yawe rero cyokoze uri umunyamafuti Prince amafuti ye nakayo Prince navuga gutyo urabiki njyewe se usari njye na Prince ninde munyamafuti nawe wari kiyongozi njyewe usenge nakoraga iki ubusenge nakoraga iki njye nakoraga iki kirenze Sky Deissy ngira amafuti nakoraga yo gukubitwa wowe ko twakubitwanaga wowe wirirwa gukubitwa rega buri gihe ariko ko nakubitwaga na bebe yarakubitwaga amakosa yo kwiha yo gusoza abantu no kubatera ubwoba bw'inde njyewe gute yo guhahamura abantu kandi kuva kera ihereye kera ibintu abigira intambara abigira intambara indura akayivumuna njyewe nk'igihe bebe ugira ibintu intambara wowe ugira ibintu intambara uyu ngo yabizi ate mu byo ndabizi mu kanya ibyo dukorera sura byibagirwe ugira ibintu intambara noneho uribuka hari ukuntu noneho ukuntu uri ku buryo ujya wifata ukamamagara Deissy wagira ngo nzi ibihiye erega ntabwo ujya wumva niyo mpamvu umuntu haba habaye iki se mu umuntu by'ukuri ataguhabaye ntujya wumva hari abantu baba bakwiriye ngo bahabure dore uhere se bebe kuri muravuga ngo ninjye wakoraga amafuti menshi wowe buri gihe ntabwo twakubitwaniraga rimwe bagira ute twarakubitwaniraga rimwe twarakubitwanaga Vanjye nawe dutandukanye. Ako Prince sinamurusha amafuti. Vanjye nawe dutandukaniye. No Prince na Ganzo. Njye nawe twakubitwanye kwa mama. Zonyine. Wowe papa yahoraga gukubita. Papa yamuseka ngaho inshuro papa yamuseka ariko njyewe nawe niwe papa yakubise cyane. Njyewe papa yamuseka biri konyine. Mama ahora gukubita
Jo ahora gukubita Mutoni ahora gukubita Gica Mutoni ntabwo yigeze ankubita uzabaze Mutoni ntabwo yigeze ankubita we ahubwo njye muntu twarwanaga ni Jo Eric twarwanye rimwe rizima cyagiye ndunda hasi ibyo nibyo wibuka ako John wenyine nawe aragashyiraho umunwa tukarwana ngahita njya kurega kuri mama ashogozanya gushyiraho umuntu ukumva muceceke bebe wabyize vuba bebe noneho bebe yarasimbuye ubu ngubu arashogozanya asigaye mana yanjye cyo koze ubu naru bebe atamubona atarahindutse nyine arashogozanya wamusingirije imana yawe njye naragenda ndagusigira urumva narazi kwitefana uraje rebe mama ukeneye umuntu bakurugutura akabakuramo ibikoma yego ye ahubwo wowe bose baricaye ukibarisha nibazima ukatuzanaho rwaserera zawe ako bebe ntago presse namurusha amafuti urabyuka ko kuva kera presse yakona nubwo twari tuzi ko yakura ngo yitonde njye nari mfite ubwoba rero ko presse nanakura nari nzi ko presse nanakura azajya dutesha umutwe ako ubu nyine ko akantu k'ubukuru yarahindutse wabisubiramo nabisubiramo nyine okay pre ngavuga amafuti yawe wowe twaraga tugonda inkundi ukagenda ukaterega bakadukubita na presse uribuka ye ngo wagira gute none se gusenga nta mafuti burya ntago nari navuga ariko bikiri kuvuga data bebe uribuka kuntu presse twaraga tumukubita akiriza noneho yarashakuzaga mana we ubu ntago ari ngiye muri kuvuga twababwira urabizi iyo twajyaga dufite nk'agaseri cyangwa turi kura twakundaga filime z'abanigeria twagiye gufatisha filime twese turi bize gutya kuri filime umwana akababuza amahoro televiziyo tukayizinya tukabanza tukarwana nawe sara yuzuye abantu uyu mwana wenyine kandi ari muto akatubuza amahoro presse yarakubaganaga byari igenda ibintu numva nkumva ni nka story noneho presse agiye twamukubita agasha tukamuriza akajya kukurega yabona bagiye kugukubita akishima akajya agira ngo akaza akagukina hejuru niba ari ugukunda prince iyo twakubitaga prince mama yanga umwana urira mu matwi ye urabyuka ko nanjye umuntu yankubitaga nkasakuza mama yahitaga akamuhora ibintu byose Deissy niwe yazaga imbere yanjye mbokera sakuza wazaga imbere yanjye induru kurira yewe iyo wankubitaga nahitaga mvuza induru mama agahita igira umujinya kumva urusaku mu matwi akazakubita umuntu nkubise ariko na presse niko yari ameze Prince we wamukubitaga mama yahitaga agira umujinya akazana inkoni akubwira ati ngwino hano nawe rwa Prince rukishima ngo kuma musosi diskajyaga karijwe n'irisohoke ari mama none ubu ngubu basigaye andusha n'ijwi ako ganza nadusabiraga imbabazi bajyaga kudukubita Deissy papa wababaye ganza ukuntu yariraga akiri mutoya nawe uribuka ganza kuntu yakoraga amakosa papa akajya kumukubita ganza agakora utuntu papa agahita amubabarira ako kantu ko niko katajya kamva mu matwi bagiye kudukubita ganza akamureba yo kwa papa imyenda yose ikagwa hasi tugasohoka twirukanka papa akaza akadutondesha umurongo ganza prince njyewe na mugisha ku murongo ko dukurikirana arangije ahereye kuri ganza agahita atangira akisekesha papa yaraturitse araseka agashira inkoni yawe yisetsa agasubira inyuma ariko muri mu maso aragera ku papa mukubise tukozaga wari umutekamutwe yari umutekamutwe gatuje kaganza nayo nabona umutekamutwe nuko atuje shagara umutekamutwe uriya nakubeshye ni warabuka reba ariko kubeshya ari serengo story rero buriya guceceka ni byiza urumva urabizi ko Deissy ibintu byose twabikoranaga amafuti yose turi kumwe Deissy akagira defime ibintu byose yarabivugaga urumva ikindi mwarwana bagahita bambabarira akaba ari uvuze bakakubabarira nabivugaga bakabakubita ikindi oya njye ntabwo nigeze ndwara nawe ngo bankubite ikindi Deissy iyo twarwanaga narwanaga ncecetse Deissy akavuza induru baza kudukiza bakajya bagira ngo Deissy niwe munyamafuti kubera induru indase umuntu uri koze gutya mura umenye nararinze nkura papa atazi ko ngira amakosa ugira Rwanda ako nyina ari umunyamafuti ngaho ndarira ngaho ndaregana nk'igihe turwana sibyo twari dupfuye ikira turi muri yanze ku ruhande Prince ntanubwo ndamukubise urushye cyane yarasakuje ndavuga ati mu izina rya Yesu kandi nanjye ubwo nababaye yankubitaguye ariko mama yaje Prince agira igikabyo uri mu buryo bamukubitaga gato kugira ngo umutenke ibuye bebe ahita afata ku mutwe arazenguruka ndavuga ati se hari icyuma mfite mu ntoki ndamwishe ngira ubwo abashaka mama yitaze
ngaho musaba imbabazi mana yanjye noneho gusaba imbabazi umuntu uzi ko ari we nyirabayazana umujinya uranyica ngo ujye kumusaba imbabazi mana yanjye ngaho pure mbabarira kita gicecekasha uwamucagaho inkonjo uwamucagaho urushyi urumva natwe iyo twakubitwaga yajyaga ajya mu idirishya ryo kwa papa Chaprese watwaje twajya tugira Chaprese rero wowe kubera ukuntu waririzaga na Queen na Prince basaga kuduko bari batatu aho Queen na Prince ganza we yadusabiraga imbabazi ako mwebwe mwarishimaga aba batureberaga no mu idirishya kwa kundi mama yatujyanaga mu cyumba akadufungirana mukaza mu idirishya kuma misozi turyamye hasi bagiye kuduhona kuma misozi nyine sibyo kigira inuma numva mutubeshyera ariko nyine bangwa iki noneho ukuntu bazaga ngo mwe muri abakozi bacu turi bakuri mwebwe mwavutse tubareba nk'abantu bari mwebwe twarabahetse twarabagaburiye twarabagejeje itari no muri 5 yaguheka gute twari abakozi banyu noneho hari igihe cyageze ari bane kuko ubundi yari timu ebyiri iy'abakuru n'iy'abato iy'abakuru ari nge muto iyo abato mugisha ari we mukuru bakajya bicara rero sasa bose bakicara ari bane tukajya twumva ngo ngiye umukozi wanjye ni bebe ubwo ni ganza kwinina ngo nanjye umukozi wanjye ni deni Prince umukozi wanjye ni mutoni noneho mugisha ubwo ni umugisha ngo ni umwanya ngo ngiye mufite abakozi babiri Ngerike na Joe ubwo mubona twabyumva tukajya kurega ati ibyana biradusuzugura mama akatwumvira ubusa mama akahita avuga ngo ngo mwebwe se umuntu yagize imana akaba umukozi shema kwitwa umukozi kuri we ngarane mwebwe kugira amahirwe yo kuba abantu babita abakozi mukababara mama je ibintu byose ubona nk'ikibazo uhita wumva bigize ibintu byoroshye kibana atabikubwirijemo ngahubwo iryo ni ishema yewe ngaho ngo ujye ushima imana ngaho ngo ujye ushima imana ngo ibyo bintu bikubaho ubona kitavuga ati nzanira bibiliya ubwo ngubwo do yabihindutse amategeko kandi mwaje kurega ariko tukareba filime tukareba bura nk'iminota nk'itanu ngirangiye twese tukaza tujya kuryama kugira ngo kurangira mama twicaranye muzimye dusenge mana yanyaba dusenge n'abasata tutwicaye nabwo ntabwo twagenderaga rimwe umwe akinyabye nkunda gaca kugira filime irangiye twese twagiye cyakoze umuntu mugisha na mama niyo bantu bashirika ari muri salo wa babiri gusa mugisha niwe muntu wenyine ku kintu wabaga waryamye abandi bagenzi babanze kujya kuryama filime ikahita bagahita baza kubyutsa bagahita kuvuga mujye kumbyukiriza bebe aza senga noneho gusenga ni amasaha 3 ariko mbere twarategerezaga amasaha 3 arangije ariko hari igihe cyageze biratunanira tunyenyomba mbere twahitaga dusinzira mu ntebe tugategereza ko mama asoza akavuga amena yasozaga kare papa yataga yigendera natwe tukaguma tugasinzira mama yavugaga amena igitotsi cya mbere wari ukigejeje kure amen twese twicaye gutse yagiye kuvuga amen bajya gucana itara twese tumeze gutya ako hari igihe cyageze uwasengaga agasoza yataga yahaguruka kwigendera kosha oya ukuntu nyine nawe yabaga adafite morale yo gusenga cyane iyo twabonaga tujye gusenga tukabana ntazanye bibira n'igitabo cy'indirimbo tukabanza tugasoma ijambo ry'Imana agahera ku murongo ati vuga uko ubyumva Yesu we cyangwa se ngo wakuyemo iki ariko se mwana yanjye twajyaga guhaguruka aho hantu buri wese ngo ni iki cyagufashije naribi ibyo nta kibazo ako kantu kahita kamara nk'amasaha 2 ari ukuntu dukora nyine ku buryo tutari bumuhe hari ukuntu yahitagamo umuntu ubwiriza sibyo akagenda akabwiriza warangiza kubwiriza akatuba ati reka ngire icyo mvuga kuri iryo jambo uvuze akakubita nk'amasaha ngaho akakurisha kuvuga amagambo wabwirije kibaza ninjye wabwirije ni mama wabwirije mwana mama aradukubita ashaka tubabarire mama tubabarire ariko nyine n'ubundi takuze wiga iryo jambo ry'Imana nubwo turyiga twitonganya twisi ariko nyine muri kubona ko twabaye abapasiteri njyewe ariko kera ntabwo nakundaga gusenga ariko nsigaye mbikunda kubera nyine babinoje da
batabinoza nari Deissy afungaga umutwe mu gusenga we yanga gusenga ageze mu buriri reka ndetse narushaga Jo Deissy nibe na Jo nibe na Jo ari kugera kuri Jo Ngaho yanigodesheje yasinzira ariko Deissy babarira ugenda ubwe ntago mari kibaza se babarira ugenda muri sala basuhiye ariko byasha atangiye gukora hamwe yaratangiye kera ni umwana sibyo nari kubizana reka mu maheta gazana amazi uyu nguyu maze niwe nshoreraga no kumubwira ngo niyo wabaga wasinze bagatuma Deissy ngaza kubyutse narakorosoraga yaragendaga kukorosora yaragahita yitwara cyangwa akagenda akabyira gute se njye nasenga amasaha abiri wowe uryamye uri aho ngaho ubwo nyereka reka yabona utinze agatagena mama yanze kubyuka nani ikintu wamufasha ninyegambura ngo umubwire ngo wowe bafite agashaka ko gusenga ngiye nyira amasaha abiri mbona sha wundi aryamye nanjye nifite ibitotsi bagatangira nubwo mbesenga mutabishaka bibavuna muzabibona mwarakuze mukamenya inyungu z'ibi bintu ngusika abandi bishyura kugira babone umuntu ubabwira bino bintu ubabwira amagambo ngo kandi ngo amagambo mba mvuga ngo hari igihe muzayumva tutakiri kumwe ujye wicara uvuga ati hari igihe ujya gusenga ese ibintu mama yavugaga sibyo uzi ko ibintu byose mama yatubwiraga kera ubu ngubu aribwo tubibona aka natwe twihambiriye kuri mama twihambiriye kuri mama oya ariko we tuvugisha ukuri umuntu utari kubona inyungu z'ibintu mama yadukoraga ariko twabikoraga tutabishaka adusengesha amasaha angahe dusengesha ntaribi kudusengesha pe ahubwo akantu k'amasengesho y'iminsi 3 ariko ibyo ni ibyanyu twebwe basengesha mama yadutoje gusenga hahandi inshuti zanjye twarasengaga n'imyigasenga hehe ariko ngo n'uyu munsi wose atayadukoresha ntabwo yakoresha se cyakoze ngewe nyine twebwe twarayakoze y'iminsi 3 tukajya tujya ku munsi wa gatatu mu gitondo umunsi wa mbere wuzuye full day wa kabiri ari amasengesho wa gatatu full day twataga nko ku munsi wa 4 oya wa gatatu wa kane mu gitondo dukoze 3 bwa mbere twakoze y'iminsi 2 bwa kabiri bizwi nk'itegeko ku munsi wa mbere njye na Jo tugomba kurara tugari ibyo tutariye wa mbere ako njye narihanganaga nijoro ubwo twe twasibaga akuribuka uburyo ijoro rya nyuma twararaga tuvuga ibiryo bugacya twaga tuzi ko turi butahe ni nko ku ishuri ugiye muri bucyo utahura ruvuga cyagito habura ngo cyumwera ngo dutahe nanjye buri gihe nasinziraga noye nako twese kuko narabyukaga nabivuga ngasanga n'abandi nibyo barose barotaga nk'inuze ukabyuka ukabwira mama ngo narose ngo ubugari ngiki oya reka ubwo muvuge cyane ayishe mujana atarya jaho kwera inzara y'imisiga uko se mwasengaga tubanza wumve warotaga nk'igiplato kingana cy'ubugari urumva ku buryo iyo twicaraga ubwo ngubwiye nijoro buri buke dutaha twavugaga ibiryo koko tukajya tuvuga ngo mbona n'umugeni wamubugari bwonyine budafite imboga ngo mama akabanza akatwibarira tukavuga tukitapagura neza akatubwira ati ariko mwarekeye uko mwavangiwe turimo turasenga mwazanye ibiryo ese undi mwasenga ngo mu mutima uri mu gusenga cyangwa ariko umunsi wa mbere wose ntabwo wasengaga twarasengaga habaga wabaga uri gutekereza ejo nzirirwa umunsi wose ari uko nari buzajye ninyabya nkajya gukora mu nkono nkongera nkagaruka twicara niko wahereje abangaba basengeraga abaga batujyanye kure ako twebwe tutica amasengero ariko niyo twabaga twasengeye mu rugo ariko twasengeraga bakabituzanaho by'amazi tugasenga guhera mu gitondo tukageza nko mu saa 7 nako saa 6 tukajya kuruhuka saa 8 tukagaruka katumva twese tutangiye kwihana Imana imbere kwica abasengesho mwakoze mu nkono cyakoze ngiye sinakora yakunaniye inzara yakwishwa avuga ati Imana nyine umunsi nakoze amasengesho nimbarwa gutya cyakoze nyama yakoraga ariko sha nyabyo ahigera habaga ari ngafata nk'amata gutomera nkayagotomera ngatanze twicarana nkasenga oya yarazaga nka nijoro mwana imbabarire kwica amasengesho cyangwa se twakiri gutera story hashize nk'iminsi n'ibiri byararanye aho akaba ari kubivuga nkabivuga aho igihe ukora agakosa mama atabimenya ukazamwicaye nko muri salo muri gutera story ukakubwira mama buriya gisukuru
cyageze se byagenze ukatumubwira ibintu byose ukuntu byagenze kuko uvuga ati n'ubundi ntiyamanira ibyarangiye ariko prince iminsi akoze amasengesho yuzuye ni imbarwa urasiragaza ni imbarwa aha mana cyo koze dukomeje zino story arakubeshya guys tugiye kuvuga zino story ntabwo twazirangiza ariko reka mubwire abantu mwakoze kino kiganiro mutubwire tuzabagarure niba bava ku ishuri baze tuganire gusa nyine tuvuze bikeya hari byinshi numvaga nshaka ko tuvuga tutavuze ariko tuzabivuga da niba ku ishuri tuzongera Bigo kwiye turi kwiyondora ibyo kuvuga ngo tuzongera bizaba bizanye hashize nk'icyumweru inari niba bava ku ishuri tuzongera tuganire guys abantu bashaka ko bagaruka babyandike muri group ndikumva nanjye amagambo muri comment sawa rero mureke turekere ahangaha da ndumva ndushye yakoze iki